Umugani wa Bakame yitwara neza ikegurirwa ubuyobozi. Umunsi umwe intare, umutware w'ishyamba, yashatse uwo kuyigira inama. Yenga inzoga iryoshye, itekesha ibiryo biryoshye, irangije itumira inyamaswa. Ziraterana. Inyamaswa zatumiwe harimo imbogo, inzovu, isatura, impongo, bakame n'izindi. Zimaze guterana, bazana inzoga zitangira kunywa. Intare aho kwicara itangira kugendagenda yitegereza imyitwarire yazo. Inyamaswa yamaraga gusogongera yararuhukaga, zikabazanya ziti: "Turarya ryari?" Mu kanya inzovu itera urwara isatura ishaka kuyirya, intare ikazitegereza. Igihe cyo kwegera ameza kiragera. Ameza yari yuzuyeho ibisorori birimo ibiryo bitandukanye. Intare iterura ijambo iti: "Mujye ku meza kandi buri wese uko yishoboye yiyarurire." Isatura niyo yabanje, iragenda ibanzamo umunwa, yarura byinshi bisendereye isahane, itambuka bimwe bimeneka kandi irimo gushya. Izindi zose zirahetura, zigenda zarura kandi byinshi cyane. Zagendaga zivuga ziti: "Nari nshonje." Bakame irabireba, irabinenga, yigira inama y'uburyo iri bwitware ku meza y'umwami. Yahagurutse nyuma y'izindi, yarura ibiryo biringaniye, iratambuka gahoro, iricara n'ikinyabupfura. Izindi zirayireba ziti: "Warebye Bakame uburyo yitwara neza ku meza?" Ubwo ni nako ibyo zaruye birimo bishira. Zose zihagurukira rimwe, zurira ya meza, zibirwaniramo, izishyizemo intoki, izikubisemo iminwa. Bakame ireba yiturije, yitonze, iri kuzinegura. Byose intare irabyitegereza. Birangije intare izongera inzoga, iterura ijambo iti: "N'abatumiye nshaka umujyanama. Nakomeje nitegereza nsanga hari uwo nashyira kuri uyu mwanya w'ubujyanama nkeneye. Ariko reka ntange ijambo muri mwe, mumbwire uwo mubona ukwiriye koko kujya angira inama." Inzovu isaba umwanya w'ijambo, irahaguruka iti: "Ni koko mwadutumiye mushaka umujyanama, ariko iyo ndebye neza nsanga Bakame yafata uwo mwanya, kuko rwose ifite ikinyabupfura muri byose, iranitonda." Izindi nyamaswa zose zitangira kurebana, zivugana ziti: "Koko twitwaye nabi." Izasagariraga izindi, izuriraga ameza zirwanira mu biryo. Ariko warebye Bakame uburyo byose yabyitwayemo neza? Niyo ikwiriye gufatanya n'umuyobozi ikajya imugira inama. Intare inezerewe irahaguruka, iterura ijambo iti: "Muzi gushishoza. Ibyo mwabonye nanjye niko mbibona. Bakame rwose ifite ikinyabupfura, izi kwitwara neza. Bakame, haguruka utambuke unsange hano." Bakame irahaguruka, iratambuka, isanga intare. Intare irayihobera, yikora mu ntoki, igira iti: "Bakame, uri intwari pe! Kora aha baguhereza inzoga unywe. Ufite imyitwarire myiza, ufite ikinyabupfura mu bintu byose." Intare iti: "Ningukenera nzajya ngutumaho tujye inama yo kuyobora zene wacu." Izindi zose zikoma mu mashyi, ariko zitaha zumiwe, zivuga ziti: "Yewe, inda ni ingome, utitwaye neza yagutamaza, ikagukoza isoni, ikagutesha agaciro." Bitewe n'uko impamvu batazitoye ni uko zari zagiye zirwanira ibiryo, zitwaye nabi. Nuko Bakame yegukana umwanya gutyo, bitewe n'uko yari yitwaye neza, ihabwa umwanya w'ubujyanama no kuyobora izindi nyamaswa bitewe n'imyitwarire myiza. Si njye wahera, hahera umugani wa Bakame n'umwami w'ishyamba.